Ndamukunda mu nyiteguro y'umushyitsi w'imena. Hagati aho muteza akanyamuneza ni kose. Nurunana. Mote, karam. Mbwira uwo umeze ute? Usa amatsiko mfite mutesi we, ibi bintu ugomba kubishima Imana pe. Yego shadona, ubu nanjye ndashima Imana pe. Nuko ejo namenye ko waje bwije, naho ubundi nari guhita nza kugusuhuza shaho. Niyo mpamvu nzindutse nza kukureba. Ni ukuri n'ubu urakoze kuza kunsuhuza dona. None se we, ubu noneho nyuma yo kukuvura fisitire, urumva umerewe ute? Sha, ubu ndeba ndumva nishimye cyane pe. Muri make merewe neza. Hari ubwo urumva nkinuka se? Oya pe, urasa neza, urishimye, mbese urakeye si nk'uko wari umeze turajya kwa muganga kubagwa. Yego sha dona, nanjye nyine ubu ndashima Imana. Sha mute? Karame. Numvaga nyine nta yindi gahunda najyamo ntabanje kuza kukureba. Ni ukuri nari ngukumbuye. Ariko gusa ko ari we muntu wa mbere uje kundeba we, ni ukuri uri umwana mwiza. Buriya n'abandi bari buzi, ni uko ari njye uzindutse. Cyangwa baragira ngo ndacyameze kwa kundi shadona, igihe cyose nabaga mfite umunuko. Hari uwo wese ko wagiye kwivuza we? Ubuse bose barabizi dona? Iii, twese turabizi, ahubwo mbwira we. Karame. Mbwira, kukuvura byagenze neza, ngo barakubaze. Shadona, nukuri byagenze neza kandi nanjye ndumva ndi umuntu mushya. Wa muntu ko watumaga morana ihungabana warashize, kumesa buri kanya no kwihagira ni amateka kuri Mutesi. Sha ntibyari byoroshye pe. Ngo ribari wariraye Shadona. Cyakora shareka mubwire. Ibihe nanyuzemo nta mukobwa n'umwe nakwifuriza ko byamubaho. Ni isomo rikomeye natwe tugomba gukuramo sha we. Nukuri munyigireho. Yego pe. Mama, ibi ni ibiki ndoro? Wese ntubibona shyaka. Ibona ariko sinasobanukiwe. Niko mama. Karame. Ibintu byose byo mu ruganiriro mwabisoye, mukaba mwabishyize hanze muri iki gitondo. Niki cyaguteye, ni imbeba? Reka da. Nta mbeba yanteye. Ni ugukora isuku. Aha. Wagira ngo hari umushyitsi mwiteguye da. Yewe, arahari ahubwo ukomeye. Nibyo. Ariko uzi ko uje natekerezaga kuza kubikubwira shyaka? Nari kuza kubikubwira mbere yuko ujya ku kazi. Ngo iki? Ndimo kwitegura umushyitsi uri buze kudusura uno munsi. Dore ibi bintu ni pasikari na mukobwa jana babisohoye kugira ngo ndebe ko nakora isuku neza hariya mu ruganiriro. Kugira ngo umushyitsi aze gusanga twamwiteguye neza. Ariko se uravugisha kuri mama? Ahubwo nari ngiye kubohereza iwawe kuza kuzana za ntebe zanyu na twa dutambaro mujya mutegura ku meza kugira ngo tuze kubitegura. Ngaho da. Mbese umushyitsi ni inde? Ni Kirisi. Ngo nde? Kirisi ye uriya muyobozi w'ikigo nderabuzima ukoraho. Nibyo se koko? Yego mana, ariwe se nimugoroba rero. Ahubwo nawe ubwo ngubwo uhise ubyumva rero uze kuza kumfasha mushiki wawe kumwakira. Ariko se mama, urumva ari ngombwa imyiteguro nk'iyi koko? Ye koko. Niko, ubanza utazi ko mu gihe gito yari ababaye muramu wawe. Mbisawa, reka nitegure umukwe. Cyangwa ugira ngo umukwe ni umuntu usanzwe shyaka. Ndabona bitoroshye da. Ahubwo se shyaka. Ndakumva. Uriya turaza kumutekerikira. Uwe mukorana ugomba kubuza icyo akunda. Birumvikana mu byo muteka ntihagomba kubura amakanyama. Ye koko. Inyama se turazigura he atari ku munsi w'isoko shyaka. Ahubwo se kwa Filipo ntibazicuruza. Inyama se? Filipo asigaye acuruza inyama z'inkoko. Kandi mu ngano buri wese ashoboye bitewe n'amafaranga afite. Nibyo? Cyane rwose. Ubwo icyo kirakemutse none. Ariko se shyaka. Ndakumva. Kuba ari buze ifite wenyine ubwo ntazihendara. Dona, aka kanya urashaka kugenda se? Sha mute ndagusekana. Ni ukuri urakoze cyane sha dona. Ahubwo se we. Karame. Hari igitekerezo ngize. Hari amafaranga nari mfite. None numva nshaka kugusohokana nyine nkagusengerera. Mbese nyine tukishimira ko wakize iriya nyagwa ngo ni fisitire. Ryari we? Uyu munsi. Ka brushete na fantasy sawa se? Yewe we. Sha ntabwo byakunda dona. Ego mana. Kubera iki se kandi nshaka ko njya kukugurira fanta hariya mu gasantire tukishima nawe? Hari icyari kare we. Nyine nkubwiye ko tuza kujyana nimugoroba. Nyine nanjye ndakubwira ko igihe cyo gutangira gusohoka kitari cyagera dona. Ngo nticyari cyagera? Erega sha nubwo babanje kumbaga haca umwanda bakafunga, buriya hari ikindi gice batakoze. Ngo ho bazahabaga nyuma y'amezi atandatu. Nibyo? None se hari ahandi bagombaga kubaga? Buriya fisitire nagize yari ahantu habiri dona. Haca umwanda na haca inkari. Hari hombi nyine. Mbese burya? Ubwo rero urumva babanje hacaga umwanda, niyo mpamvu utacyumva umuntu uko sha. Yego disi.
ubwo rero kubera ko kwihagarika bya bikiri bya bindi sinjye amenye igihe inkari zaziye nabwo rero najya mu bandi sha reka mbanze negereza icyo gihe nukuri ubwo se koko mana we ihangana ariko tuze gusohoka nukuri oya shadona ariko we usuko ari we wenyine nabonye utari warigeze uterwa ikibazo na festire yanjye nukuri waransuraga ariko abandi bari baramaze kuma kato none se shaka ko narinzi ko festire ari indwara utari wariteye ariko rero navuga ko kwirwana nabigize mu ruhare dona ninge wishe mu bonano muza bitsina imburagihe ngatwara indi imburagihe none nkakora ikosa rikomeye ryo kutajya kugipima no kutabyarira kwa muganga mvaye gushanda byumva ubu rero kuri nge ndumva igihe cyo gutangira kugera mu bandi kitayi cyagera gusa nari ngushimiye shadona shanda wowe ko gahunda yo gusokana nyine idashobotse humuri giye nikigera nzakubwira sibyo amaye uburyo niwe warungonze Felicia ntabwo nakugonga nakubonyeshanyira ne humura ntabwo nakugonga bite sisha nisawa ndabona uvuye kurangura yego sha muri butiki ibintu byare bitangiye gushiramo okay wowe sugiye nyirane hari ahantu ngiye kwishakira karaka ye kakandi wari ufite se nticari kiraka se sha cyararangiye nyine ariko we umuntu waranjije kaminuza bakora uturaka gusa ubu wagombye kuba ufite akazi ko mu biro inkoni hirigiye sha Felicia cyakora byo reka rero mbe nishakira uturaka mbe aritwo mba nikorera mu gihe nyitegereje akazi gahoraho ntabwo nakwicara mu rugo nibyo rwose ahubwo se gahunda y'ejo urayibuka we gahunda y'ejo iye harya ubwo se ntibuka ko ejo dufite umugoroba w'urubyiruko mana we uziko nayo narabyibagiwe we ye hee ubwo nta nubwo wigeze ubibwira urundi rubyiruko koko Felicia reka da narabyibagiwe rwose okay ubwo urabyibutse rero mana we ngaho rero wibuke kubimenyesha ubura nawo bose bazitabire sibyo harya izatangira ryari we sinyuma ya saa sita se ahubwo se nyirane karabe gahunda wayishyira nka saa kumi kugira ngo mbere yaho dushobore guhura nk'itsinda riyoboye tubanze tunonosore neza ibigomba kuba ku murongo w'ibyigwa Niko seye ye baba we niko dorize ntabe ndabona ziteye nabi harya pasika nibizima nibizima rwose divize karamu mabuja nkunda ndahari ndakumva dore ariko se buriya pasika ari murabona tasinze reka da ntago nasinze rwose n'umusumwe wenyine nasogongiye ariko subona inzoga yanyu yazikuye kandi pasika kandi wasanga ari za nzoga nagutumye wamwiye byibeshye Nsanze hari nimwe yasomyeho yazigura zose ko zakabaye ariko wa mukobwa we nawe ntukajye ukabya nk'iki gabanya amagambo aho ngaho ariko se kuko umushyitsi ashaka asanga muravuga nabi ntabwo yatunyuza mu ijisho nimureke njye nigire mu gikoni njye kureba ko bimeze neza ariko se mukecu wakwiturije ko turi hano kugufasha nanjye umama ndabona yanyumije nawe se buri kantu arashaka kukikorera none se ko wari wadusabye gutaha kare ngo tugufashe kwitegura umushyitsi tukaba twaje kuki ushaka kuba ari we wikorera buri kintu erega nange ndahari rwose njye akazi kose ndagakora umva Pascal ndakumva bose rwose utega amatwi kandi wumve neza ibyo njye kukubwira ndakumva cyane rwose mabuje nyinsi wacu sinshaka akavuyo kanyu hano uranyumva neza umushyitsi akigera ahangaha abana banyu bose sinongere kubona n'umwe hafi aha wa mugani bakuye amabwiriza hakiri kare pe Nimuve muri ibyo ariko rero nimuze dutegure umushyitsi ari hafi kugira yego ratashyaka ahubwo se mukecu karame paseka hari ikibazo cy'ingenzi ngiye numva nshaka kwibariza baza nta kibazo nako reka twitarure gatoya nkubaze urashaka kukimbariza ku ruhande se ndashaka kubariza ku ruhande ngaho mbasa ariko se pasika Igihe ibyo ugira yewe ureka gukomeza usakuza aho ngaho. Ireka mbanze mbaze mukecuru. Naho ubundi mukecuru. Niko ye. Uwo mugabo turi kwitegura niwe se w'umwana wa Nyenzi narumvise ngo Nyenzi afite umwana. Ngo iki? Ngo iki pasika? Nyine uwo mugabo niwe se w'umwana cyangwa n'undi. Ariko muhore mu nyumvire. Uwo ariko pasika nkubaze ubwo nk'ibyo ngibyo bikoroye aje ariko sibi nibikiwe
Uziki sayo sigiye gushyira dutegereje nyirane? Nanjye ubu biranyobeye. Na telefone kugeza ubu ntiriho pe. Nanjye uzikomeze kugerageza kumuhamagara inshuro ebyiri zose idacamo. Ubusa nyese byamugendekeye bite we? Reka hari twongere dutegereza kandi kanya. Ahubwo se Felician. Ndakumva. Unyibwirira sha. Iki se? Amakuru ya Mutesi we. Eh, Mutesi arahameze neza. Mana we, sha nanjye sinashoboye kuza kumusura kuva yaza. Uzamusura nta kibazo. Ahubwo se we. Kwa muganga byagenze neza. Sha byagenze neza mu buryo ntakekaga. Cyakora ngo nyuma y'amezi atandatu azasubirayo. Nibyo. Yo. Ahubwo se we. Akwiye kuza akaduhamya rwose. Sha simbizi pe. Uzamubwira ze. Erega byaterwa nawe nabishaka zaza cyangwa atabishaka ntazaza. Eh. Uzikaranye se mpamagaye we. Mwumve. Aro? Ah bite nyirane. Ni byizanye ko twakubuze. Nicyo gitumye nguhamagara pe. Mumbabarire nagize impamvu ituma ntaza rwose. Ni ubuhoro se? Yewe ni ubuhoro. Ahubwo ari umushyitsi mfite ku buryo rwose ntari buboneke mu nyihanganire. Okay, nta kibazo. Eh, mutegura ubwo nyine nahejo. Ntacyo. Ngo ntakije? Yee, ngo ntabgaza. Oh la la. Dukora iki Felician? Eh, ngize igitekerezo. Aho kugira ngo dukomeze kuba hano nta bandi bari buza kuza wahagusohokana we. Are you serious? Yes. Ko turi babiri gusa washe tukajya hano tugasangira kasota tukanatekereza uko ejo umugoroba w'urubyiruko uzakorwa. Ubutumire bwa Felician bugamije iki? Nyina neza asabwa kiriya ate? Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze no ku nkunga ya UNICEF binyujijwe mu ishema program mukayikurikira kuri Radio Disco wa gatatu no kuwa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha. Urunana.